ndi ku musozi wibwera mvura ku rutare rurahari runini abajyayo barabizi bazaterekomenda imana yamaye message y'umuntu witwa Bruce Melody no kuvuga ukuntu ibintu bimeze nari ninjyewe ahitwa Kisoro nandi ahitwa Kisoro na amahoro ingendo zakorwaga neza kandi no kumupaka rwose ari amahoro hanyuma mbere yuko mvayo ijwi ryaraje rambwira ngo ta usubire iwanyu kuko namfite yo ibiterane bitatu nari gukorera ta usubire iwanyu kuko kino gihugu cyongeye kugarizwa n'icyorezo message iwe ibirangiriye aho ngaho nongera mbona ndi muntu witwa Shadibu uyu Shadibu sindamubona amaso ku maso simus numva babivuga ngo ni Shadibu nagiye kubona Shadibu ari ahantu mu kazitiro harimo abakobwa benshi nongera mbona undi muntu ari witwa yaka mwana nawe yanje imbere arimo gutaka cyane mu nda aba bantu bakora iki cyangwa se nabandi bantu mu ijambo rimwe ni bakora iki mu ijambo rimwe ikimana bashakaho imigo bahize bajye kwihigura yego Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi ibihe byiza nshuti abakunzi babana natwe umunsi ku munsi ni gihe cyawe cyo guhembuka kano gahembura abandi njye nyitafite ndi hinyurwa mbandi kumwe naho kuri kamera aha ni cyane kuri Alarm Business Center iri hano kwa gwafi yo kwa padri hari jaride nziza cyane zo gukoreramo ubukwe hari ibyumba byiza byo kuruhukiramo hari ibyumba byiza byo gukoreramo inama hari amasare meza yo gukoreramo ubukwe n'ahantu heza cyane heza ari na office meza ni hano hafi ku muhanda hafi yo kwa padri ikagugo mushobora kutukurikira ku website yacu impembro.com imbere yanjye ndi kumwe n'umugabo witwa Fati Nkoni nkwereka ibindushya Fati Nkoni ukubita utababarira Fati Nkoni utimbure Fati Nkoni ushwiragize umva kandi wibagiwe hari ndi mumenetse gusora uvuga ngo Imana ibyubike ariko nawe amagambo ugira njye nibaza abantu yakuru yasoma aya hanshanga ibyubike z'ibyubi iyubike ibiki ibikugoye byose ibyubike ibyubike ntuzinyere kubibona ibyatangira umugisha wawe Imana ibyubike sha nibyubike umeze ute se ndamahoro Imana yarabyubitse nuko nano gubanza ukareba sha oya wambaye neza urakoze na burakubivuga wambaye neza umeze neza ndashimira Imana rwose amakuru y'iminsi kwabuze ni meza ndi makuru mfite afatika nuko mbere yuko kino cyorezo cya Ebola kigera Kampala je nari maze iminsi 14 warumaze Arimaze iminsi 14. Warumaze y'iminsi 14? Duha makuru rero ukuntu byari bimeze. Kuko donc urabona ko hatsotse itangazo ribuza abanyarwanda kuba bakambuka bakajya mu gicyorezo kitari cyabonerwa umuti mu rwego rwo kwirinda rwo kubarinda kugira ngo bataba bakandu bakura iyo ndwara ikazi kanduza abandi. Duha makuru nk'umuntu waruri. Ya, no kuvuga ukuntu ibintu bimeze nari ninjyewe ahitwa Kisoro. Nandi ahitwa Kisoro. Na amahoro ingendo zakorwaga neza kandi no kumupaka rwose ari amahoro hanyuma mbere yuko mvayo ijwi ryaraje rambwira ngo ta usubire iwanyu kuko namfite yo ibiterane bitatu nari gukorera ta usubire iwanyu kuko kino gihugu cyongeye kugarizwa n'icyorezo hanyuma Imana yarabikubwiye ni Imana binyibwiriye none bivuze ngo hari abantu bumva amakuru leta yasohoye bagatekereza ko atari n'amakuru yavuye ku mana nuko nguko kandi babyavuye ku mana yagiye kubibwira abayobozi nuko ngo niyo itakoresheje ijwi yo ibimushyira mu bitekerezo iki ngicyo yagifatira umwanzuro cyagira umutekano ku bantu runaka imana yakubwira ngo taha irambwira ati taha reka ibiterano ufite subira iwanyu mu Rwanda kuko kino gihugu cyonye kugarizwa uri Uganda ndi Uganda ugiye gukora umurimo w'Imana ati taha taha hanyuma ndaza ngeze ku mupaka baramutse sikongeye kugaruka kandi twaguhaye ibyumweru bibiri ariko ugeze ku rutara twibwira amazina bahise ufatiraho cyunganwa n'igihe amazina yitwa Mwizerwa Jean Baptiste aha fata inkoni ubwo twakomeje arakubwira ngo taha hanyuma Imana yamwe ngo taha ndaza ngeze ku mupaka barambaza ngo kutwaguhaye iminsi 14 kugarutse vuba ndamubwira ati hari amakuru Imana yampaye iramwe ngo ningaruke mu gihugu kuko imipaka igiye kongera gufungwa hanyuma umuntu wari uhari w'umukobwa w'inzobe uri ku mupaka ari abacyanika araseka umupolisi uravugisha ukuri umupaka w'acyanika hari umupolisi wari w'umukobwa nimba ari umukobwa n'amari umudamu w'inzobe ndamubwira ati Imana hamwe ngo ni ntako ko imipaka igiye kongera gufungwa arambwira ati nzaba ndiho kuko atandatu tutazagaruka
kuko twarakumenye urumunguri pasteur nawe ndo muhanze nawe ndi pasteur nyimara gutaha haciye imizi nje kumva ngo icyorezo nta nimero wenda mwigize muhana kugira ngo guhamagara kubwira ati wa mugabo ibintu wavuze wasize umbwiye nabibonye nje naranaye mwiyakiye arambwati se koko uri seriye arambwati ati ntago nayapfa kuyiguha sinzi impamvu yinyatse hanyuma ndaza nimero ngenda ntayitwaye ariko naye maji kubimubwira Kikigano naza kukireba aze gutera comment. Naza kukireba atereho comment. Avuga uti uyu mugabo ayambuka ava muri Uganda garuka mu Rwanda yarabimbwiye ko Imana imubwiye ngo natahe. Imana ikubwira ngo ta ntagumvisha ari nk'ubusazi. Oya kuko njyewe ndi umuntu Imana akuye kuri. Nimba Imana igukuye muri toilette z'abantu ari hura amaze imyaka ibiri nta nubwo iki kubwiye wagishidikanyaho. Yego naranzi kuri umuhanzi gusenze kuri n'umuhanuzi. Ibyo nibyo Erega nibaza kano kora namagambo ngo fata inkoni ngo timbura ngo yirukana ngo shwiragiza ngo ubika nkumva ngagira ngo ufite igitabo yasomama Imana yo ireba ibikwiriye imitima y'abantu akaba ari byo itoranya mu muntu ugomba kujya kugabura ibyo yamuhaye hanyuma iyo babandi ushire bwa butumwa babwakire neza bibabera amahoro masa bibabera amahoro masa Hanyuma ubuzima bwo kurusha kuba ubwiza cyane. Ubwo urumva ko nanjye ndi aho ngaho Kampala Imana kamwe tawusubiri wanyu kuko igihugu kigiye kongera kugarizwa n'icyorezo. Nuko yari izi neza ko ninda gatoya. Baramfungiraho kandi tuzu umuryango mu Rwanda. Hanyuma nza muri ubwo kuko no kuwa gatandatu kimwe cyashize nari kujyayo. Mu biterane. Nari kujya mu biterane. Ariko Imana yakubwagira. Yambwiye ati buretse byihorere. Aribwo yamaga message y'abantu nje gutanga. Icyo gihe? Yego. Yagwaye message? Yego. Sariko no namwe no. Iragubwira ngo tahagiye kuza icyorezo urataha. Ni nabwo Imana yise guhereza message. Yego. Yabandi bantu nje kuvugira hano. Kuko kubageraho nje nko ku giti cyanjye kubabona byangora ariko uyu munsi wa none bakimara kubona kino kiganiro barahita bumva iki Imana bashakaho. Ntabwo ufite uburyo bwo kubageraho kubabona ntabwo byanyorohera harimo ni yanjye uburyo bwo nabageraho harimo kubageraho harimo inzira yo kujya ngo mbagereho hano nyine ndavuga ati ngo nta message yangi iri muri izo ngizo z'abo bantu ufite message ijyanye nawe wewe ntabwo urimo imana ninshoboza ikavuga ati vitari ryo numubwire gutya nzaza mbikubwira ariko ari abantu batatu ni batatu Imana yanyihanangirije genda ubabwire ibi bikurikira abantu batatu ari ryo jambo riza kwibandwaho rigaruka rivuga ngo subira mu rusengero wibutse aho nagukuye nkagukura mu gusabiriza nkagukura mu gupfundikanya nkakwirinda gupfira ku musozi nk'imbwa subira hehe mu rusengero Reka tubanze twinjire muri ubwo butumwa bw'abo bantu. Yego. Hagira inkuru. Maze ibyumweru bibiri ndimo gusenga. Kubera ko urabona gospel mu Rwanda ntabwo akunze kwiha agaciro cyane. Cyane cyane mu madini. Gospel ntabwo bayiha agaciro. Ntabwo akunda kwiha agaciro. Gute se kandi nyine hari n'insengero zo gusengerwamo no kuririmbirwamo. Hani biterane bitegurwa. Abanyedini niko navuga bagira ikintu cyo kwironda. Kuko tuyungu yambaye ate areshya ate avuga gute uyu mumuho mwanya uyu ntimumuhe hanyuma ni muri ubwo buryo umuntu agenda akadindira kandi arafite ibikorwa byahembura imitima y'abantu Imana irambwira ati rero mwana wanjye kuko abukorana nabo kurusha amaboko ngwino nguhindurira icyerekezo ngira abantu ngutumaho ndi ku musozi wibwera mvura ku rutare rurahari runini abajye barabizi bazatere comment Imana yamaye message y'umuntu witwa Bruce Melody Nongere mbisubiremo ntaravuga iki Imana yamuntumyeho ibyo akora byose nasubire mu rusengero Ese kumuri kuzana message z'abastari gusa ngireka wenda nkubaza ikibazo kiraho ngaho utarambwira byishi kuri we ko muri kuzana message z'abastari Abastari Imana yabarinze kugwa ku misozi ngo bapfireho nk'imbwa bamaze kugera aho bagera batera Imana umugongo bakora ibyangwa n'amaso yayo niyo mpamvu je kubakoramo mukwabo
ni bose se uzi wese ko Imana amurinze ikamurinda kuba yabaho naba kababaye mu buzima bwiza bwa Imana mfasha ningera ahantu ngera hiterambere nzashima izina ryawe akirengagiza iyo ndahiro uwariwe wese nitaye ku cyari cyo cyose ije kumukoraho umukwabo uhise uvuga ngo Bruce Melody nagaruka mu rusengero yego agenda shimira Imana ariko ejo bundi numvaga ayo makuru se ariko sindayibona abavuga ngo hari ndirimbo ngo niba yayisoye yagiye kuyikora ngo ihimbaze Imana ugiye kungira mu byanjye Imana yantumye rekera akambanze mbyivugire utarabijyamo hoya nyine ni ndirimbo ni ndirimbo so ariko buretse utabivuga akazajya ngo ni weho wabivuze kanago waruzi neza ko ari we nzaniye ubutumwa nagiye kubona Bruce Melody afite mapuro ebyiri urupapuro rumwe rwanditse indirimbo ziwe nyinshi ntabashe kumenya umubare afite urundi rupapuro rumwe rwanditse indirimbo y'Imana hanyuma ari ku musozi mu ishyamba ari kugenda n'amaguru yambaye ibirenge ahetse igikapu kinini cy'umukara hahita hahuga umuyaga mwinshi Bruce Melody abura icyerekezo mu kuboko kumwe harimo rwa rupapuro ruriho indirimbo imwe akumva ruraremereye ariko ramunejeje yanareba urundi ruri mu kundi kuboko uri indirimbo ziwe akati nazo ndazikunze ntabwo nazita hanyuma arugize gucya ndebye inyuma rwa rundi indirimbo imwe inyuma rwa rwemetseho zahabu ariko atazi yuko hariho zahabu hanyuma kuri rwa rupapuro rwiwe ruri indirimbo ziwe hariho umutsama amafaranga ariko ateye irangi ry'umukara kurwa rupapuro rwa Bruce Melody ruriho indirimbo ziwe wa muyaga ukimara guhuha rwa rupapuro rwe rwaramucitse ruraguruka amanuka rukurikiye uko amanuka rukurikiye rwa rupapuro ragenda rugwa mu cyobo kinini cyane hanyuma rukimara kugwamo aravuga ngo indirimbo zanjye ko nzibuze urugonda rugumana kugira ngo bigende gute ahita rujugunya wibuka yuko ajugunya rupapuro indirimbo imwe y'Imana kandi nyuma yometseho iki zahabu kandi rupapuro akurikiranye hariho amafaranga ariko ateye irangi ry'umukara amanuka muri wa mwobo noneho agiye kuzana za ndirimbo wibuke kwa ruguru rwa rupapuro indirimbo imwe yarutaye hanyuma kimara kugeramo haguye imvura ku buryo nawe ubwe byamuteye kwibaza ngo kuki ino mvura iguye hahita hacika umuvu umanura amazi muri rwa rwobo arimo kuvamo biramunanira amazi kimugira mu gatuza ryajwira mubwira hari ijwi rya Satani mubwira ngo ko naguha urupapuro ruyindirimba imwe wayishize hehe arasubiza ngo narutaye iramubwira ngo kuko utari rwa rupapuro nirwo rwakukurenza aho ngaho wakurikiye bidafite umumaro ijwi ritari ingaruka ramwe ngo genda umumbwirire ngo yakoze indirimbo yamareshya mutima anyereka kankunda ariko nta gankunda ibiterane byose yajyamo ntashobora kurimba ino ndirimbo y'Imana ahubwo yaririmba zina ziwe akinyuma ikinyafu samoya izo nizo yaririmba ariko ngo azibuke indirimbo y'Imana yakoze ntago yabyibuka none nakibaza ngo kuki ubu butumwa utabuzanye indirimbo itarasohoka kubera ikibazo cy'amikoro umuntu aba afite bitewe n'akandi kazi aba arimo gukora kandi urabona kugira ngo nawe nkugereho mwene data we Vitali ufite akazi kenshi nagerageje no kuba nabicisha ku yandi macano kubabona bimbere ikibazo mpitamo kubicisha kuri cano yanjye nubwo turi hano bagiye no kuri cano yitwa Fatinkoni TV babisangaho byasohotse ryari byasohotse mu gitondo mu rwego rwo kugira ngo bitazaba bakavuga ko nabivuze ko byabaye kuko iki kiganiro gikoze ninjoro mbwira umuntu akinkoresha ati mfasha kirara gisohotse n'ahandi nzajya bazabisangeho Bruce Melody ndabwirwa ngo nagaruke mu rusengero bikiri mu maguru mashya uko yagiye mu bitaramo bakamufunga natagaruka mu rusengero amapinga aramubona message iwe ibirangiriye aho ngaho nongera mbona undi muntu witwa Shadibu uyu Shadibu sindamubona amaso ku maso simus numva babivuga ngo ni Shadibu nagiye kubona Shadibu ari ahantu mu kazitiro harimo abakobwa benshi bambaye ubusa mbona Shadibu
nawe yambaye ubusa muri kwa kwambara ubusa kwa Shadibu mbona haje umugabo munini wambaye maske y'umukara nawe atamwambarira ubusa muri kwa kwambara ubusa mbona haje undi muntu wambaye kanzu y'umweru nini kubera n'umujinya mwisha ahita afata Shadibu amushyira amapingu ndamubaza ngo kuki Shadibu mwanditse umwambitse amapingu aramwa uyu naramurinze murinda urupfu murinda kwangara murinda kugira ngo azankorere muha ijwi ryiza kugira ngo azandirimbire ariko icyo namurindiye se cyarimo kunkorera niyo mpamvu nawe mushyize muri gereza Shadibu azi kuririmba yego wari wamwumva aririmba sindamwumva ariko ngewe uwo mugabo wambaye itabura y'umweru yaravuze ngo afite ijwi namwihereye ryo kuririmba ntagi ntago ndamwumva aririmba yego None cyo namurinda si cyarimo gukora aramwe ati niyo mamfasha icyemezo cyo kumufunga nawe bivuze ngo umukobwa imana yarinze witwa Shadibu nimba ari umukobwa nimba ari umugore ikamurinda mu nzira z'ibizigo zose yaciyemo aho kunyanga kora icyo imana amurindiye akaba atakirimo gukora nawe imana iramuziye kandi je kubimuhanira byiteka nadahi ndukira nongera mbona undi muntu ariwe witwa yaka mwana nawe yanje imbere arimo gutaka cyane munda avati ndari ndikwiribwa munda namaze ngo wabaye iki ati manza ari amarorerwa mpora nkora nkavuga ko imana nyikunda kurundi ruhande nkagenda nkasomana nkavuga ko imana nyikunda kurundi ruhande nkagenda nkasomana none wamfasha mukozi w'imana ukansengera ndamubwira ngo nzagusengera kuko imana yabimbwiye mu gitari yabimbwira nta kintu nagufasha hanyuma ndimo kongera gusenga marayika aragaruka arambwira ngo genda ubwira umuntu wagusabye yuko umusengera abanza arebaho namukuye mu buzima bwo gusabiriza arambwira umubwira ngo igihe wajya kujya gusaba wabuze ibyujya waba hari umuntu wakugirimo ntazi kugiriye hanyuma icyo azagusubiza zambwire uko ndi gutekereza kuntu nzajya kubibwira yaka ndavuga nzabihera hehe arongera arambwira ngo genda umumbwirire ngo uko abanyamakuru bamuhamagara bamukoresha interview njyewe nakeneye sicyo namurindiye umubwire ngo uhereye umunsi wa none ibiganiro ari gukora ni ibya nyuma muciye kuri shosho media nadasubira nawe mu rusengero ngo akore icyo Imana imusaba nawe Imana imuciye kuri shosho media irambwira ngo ikimenyetso cyihuse kuri ya kamwana uburwayi bwa mbere mu nda kabiri kumuteza ibisebe ku munwa gusaduka iminwa izo nizo message z'abantu batatu nahawe arambwira ngo numara kuvuga ibingi ngutumiye uzarangura n'ijwi irenga rivuga ngo garuka mu rusengero Bruce Melody ngo bisubiramo gatatu Bruce Melody garuka mu rusengero Bruce Melody garuka mu rusengero Shadibu garuka mu rusengero Shadibu garuka mu rusengero Shadibu garuka mu rusengero yaka mwana garuka mu rusengero yaka mwana garuka mu rusengero yaka mwana garuka mu rusengero cyangwa Imana ibihanire irambwa ngo ntangaruze witwa ko ari umustari wese wanditse izina ariko akaryandika ziko hari isezerano asabye Imana numfasha umuziki wanjye ndi gukora ugatera imbere nkagira ahantu ngera nkava mu buzima bw'uburetwa nzagushima nzagukorera irambwa uwagirangagije wese yaragivugiye nje kumukora mu mukwabo witwa ko ari umustari nguko uko message ihagaze nuko message iteye ego uzi wese ko hari umuhigo yahize akaba atari kuhigura umustar akaba ari gukora ibintu imana idakeneye itamushakamo kandi nabo babikora nkana barabizi ko bari mu buyobe irambwa ngije kubakora mu mukwabo kugera ku rwego leta igiye kubahana ititaye kubyo bari byo igiye kubateza leta babambika amapingu ku buryo bazibaza ikibazo kiri mu bantu bari mu Rwanda b'abastari bibaza ku gihugu impamvu kiri kubahana cyane kubera make
amafuti ya birangaje aho imana abakuye barenga umupaka y'ikimana abarindiye ahubwo bakora ibinezeza imitima yabo bumva yuko babaye kubwa amaboko yabo kandi kiganza cy'imana ari cyo cyabaramiye ubwo bari mu mazi abira nuko imana yabimpaye bishatse kuvuga iki inama nabagira umuntu wese wumvishije rinajwi ku Mpemburo TV akaba afite umutima wakimuntu atarahuta niyihutire kujya aho imana imushaka avuga ati ndabyibutse nibutse urupfu wandinze nibutse ko wangaburiye byaranze nigeze tukora ikiganiro cya Bruce Melody avuga ngo ari abantu ngo bajye bavuga ko ngo yambara nabi hanyuma hepfo arabasubiza ngo ngo abo bantu bavuga ko nambara nabi ngo mbona indirimbo zabo zimeze nk'iyo myenda nambara bivuze ngo nubwo yambara nabi nabo bakora indirimbo mbi zihwanye n'imyenda ye hanyuma mareka arambwira ngo ko yavuze ukunguko iki nicyo namurindiye ese kuba yaravuze ngo indirimbo bakora zihwanye n'imyenda yambara ni ubuhe butumwa yahaye abantu bwa bavana mu ki bwabageza hehe ego vita mu Rwanda dufite ikibazo cyo kwica amategeko tuyanze ikintu cyari cyo cyose cy'itegeko ry'u Rwanda umuntu uwo ari we wese uzi yuko ari mu gihugu nashaka yitondere itegeko ry'igihugu cy'u Rwanda nimba bavuze ngo ni samo ya mu rugo ni urugero samo ukaba utari mu rugo bazaguhana kandi ari imana bigizemo uruhare abantu bitwaraho umwikomo kuri leta ngikandamiza abantu itabakandamiza ahubwo ari imana ishaka kubahana byanyabyo kugira ngo izina ry'imana yongere ibone agaciro bari kujya imana bakayibesha kandi atekeye abarindiye aha warumbwiye ngo nubwo utumwe imana yakubwiye imaze kukubwira ko musarandure ubabwire yego niba ubutumwa busoje kuko nta kindi kintu narenza ku butumwa si ikiganiro si debasi iki kindi ubwo butumwa busobanurirwa umuntu bihwanye n'uko Imana ishaka kumusobanurira nta kindi nge narenzaho cyo narenzaho nakubwira ngo duhe nimero za telefone kugira ngo uzagushaka azabone uko muvugana urakoze nimero ya telefone ni 078 69 636 485 ndayibasubiriramo ni 078 69 636 485 niyo ngiyo niyo ngiyo hanyuma aba bantu bakora iki cyangwa se n'abandi bantu mu ijambo rimwe ni bakora iki mu ijambo rimwe iki Imana bashakaho imihigo bahize bajye kwihigura yego hanyuma reka ubasenga Imana usengera bundi butumwa ndetse n'aba bantu kugira ngo Imana iyo yabarinze yabanye nabo ikabatera iteka ikabaha kugira amazina y'ibirangirire nk'ayo bafite Imana ikomeze yabarindire ikomeze inabarinde ibagaruze ubuntu bwayo yego mana yera mana ikiranuka uravuga bikabategeka bigakomera El Shaddai itikiganza marumbu uwiteka wahanitse ikirare udutabaje abantu uhanika ikirare nta nyungu ukoresheje usasisi udakoresheje amaboko y'abantu byose byari mu kiganza cyawe byose byari mu bushobozi bwawe none uyu munsi wa none misaje wama gutambutsa mana iratambutse ngwino ufashe ba nyir'ubwite bagenewe buna butumwa buri wese namara kwiyumvamo hano nagira umutima wo kwinangira ngo Satani amushuka Satani yongere kumwongorera kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro baneshe ijwi rya Satani imbabazi zawe zongera kubabaho ubarengere ubagarukaho uko wabagarutseho bari mu buzima budafite icyerekezo budafite ishusho izina ryawe rikabana nabo igitinyiro cyawe kikabana nabo uyu munsi wa none nabwo Mana ubiyereke ubuntu bwawe usage mu mitima yabo kandi witeka
icyo mbasabiye nuko bahirwa, icyo mbasabiye nuko bazagira iherezo ryiza, icyo mbasabiye nuko umugisha wawe wakomeza kubabaho, icyo mbasabiye nuko igikundiro cyawe cyakomeza kubabaho n'igitinyo cyawe kikabagaragira, izina ryawe rigahabwa icyubahiro, ndagaze kandi utegeke ubikora kwiyubahisha, tubyambaje mu izina rya Data twese iry'Umwana Umwuka Wera, amen.